tubaha ikaze rero ni urubuga rwa gospel tukora inkuru zitandukanye tugaruka kuri gospel. Uyu munsi rero dufite umutumirwa agiye gutangira yibwira abadukurikiye hanyuma dukomeze tugira byinshi tuganira nawe kuri uyu munsi. Ego nitwa Mugema Dieudonné, amazina yanjye nkoresha niswe n'ababyeyi ariko izina nkoresha mu buhanzi nkora ndi umuhanzi uririmba indirimbo zihimbaza Imana mu njyana ikunzwe cyane n'urubyiruko ya hip hop nitwa MD. MD yego. Yes, ngira ngo MD abantu baramunzi abazi hip hop kugeza umunsi ngira ngo nishobora kuba rumaze gutwara group award nyinshi muri hip hop. Yego. Ubuzima na gute? Zimaze kubeshatu. Kuri wowe bifata gute MD cyane iki kinini wowe wagiye utwarizwa award kandi bahari usanga nirihe banga wakoresheje so mu by'ukuri ntarindi banga wundi banga mu muziki no gukora icyo nabonye gospel yo mu Rwanda iyo udakora idasohora indirimbo donc ngo ukomeze ugaragare na barakwibagirwa rero mu by'ukuri ntarindi banga nakoresheje twese turasenga sinavuga ko ari gusenga ibanga no gukora cyane mu muziki wa gospel cyangwa se mu muziki muri rusange nta kundi no gukora ibikorwa bikagaragara kandi abantu bakabibona. MD utangira gospel wayitangiye ryari ubundi muzika ya gospel uyitangira hari ryari? Ari 2013 nibwo natangiye. 2013. 2013 byagenze gute kujya mu buti ngiye MD fashe icyemezo ngiye gukora hip hop kandi hari izindi njyana zitandukanye ariko mu buti ngiye MD ngiye gutangira nkore hip hop ibintu byo kuvuga ngo ndajya kuhimba R&B cyangwa se izindi njyana wapi? Ya mu by'ukuri njya gutangira umuziki ubundi njye ntabwo umuziki wambagamo cyane nakunda gukina umupira w'amaguru ni nawe wananyigishije n'igihe secondaire nigira kubera umupira wakinaga kangahe? Nakinaga mu gardien nari umuzamu. Amakipe akinyemo arahari nakinye amakipe nakinye muri junior ya APR nakinye muri junior ya Young Sport nakinye muri deuxième division nk'eshatu nuko nibyo bya ku ishuri wize secondaire yose? Kuva mu wa kabiri kugeza mu wa gatandatu wigiraga ku buntu kubera football. Ibihe biga ubwo? Nize kuri APR Kabuga nsohereza kuri STH Gasogi. Ubwo icyo gihe wari wamaze gukizwa cyangwa se? Nari ntarakizwa. Nari ntarakizwa ariko mbikunda gusa nkunda kuko nize kuri APR yari ikigo cy'abadive urumva nibwo buzima twiberagamo ariko ntabwo byari birimo neza ariko kubera ko byari amategeko y'ikigo twagombaga kubikurikiza ariko nyuma nibwo naje kubona yuko bikwiye ko ngomba gukizwa ndakizwa noneho nza gutangira rero kuri nabanje no kuririmba indirimbo zisanzwe naje kuririmba indirimbo zisanzwe z'urukundo nkajya ntaka abantu no kurwanya ibyorezo bitandukanye cyane cyane nka sida ariko nyuma nza kuririmba hip hop cyangwa se z'urukundo naririmbye R&B noneho hip hop nubwo iyo yo kurwanya sida niyo nakoze muri hip hop. Noneho nza kubona yuko no muri gospel maze gukizwa naravuga ati ntabwo nakomeza kuririmba indirimbo zisanzwe z'isi ndavuga ati rero reka ninjire muri gospel kubera ko najyaga gusenga nkavuga ati kuki iyi public yo mu rusengero itakumva ubwo butumwa numva birankuruye cyane nibwo nahise ninjira muri gospel ariko ntabwo natangiye indirimbo hip hop muri gospel naravangaga ariko nyuma nza kubona yuko urubyiruko cyane cyane rukunda hip hop impamvu nabibonye habaga amarushanwa ya Guma Guma nkabona urubyiruko rwinshi rurirukanga rugakunda hip hop cyane nkafata isi ni kuki muri rusengero iyo njyana itazamo dore ko n'abagenzi banjye bayikoraga ndavuga ati reka nanjye none nange numve ko nashyigikira abagenzi banjye dufatanye urugendo ko urubyiruko rukunze iyo njyana ndavuga ati rero nta mpamvu zo ko reka nayo nyizane mu rusengero nibwo nahise ntangira nkora hip hop yo mu rusengero. Ntabwo uyinjiyemo gutyo abantu wibuka amazina wibuka wagiye usangamo hip hop avuga ati ndinjiye ariko hari abapro hari abantu nsanze bakuru ubwo nanjye ngiye gukomereza aho batangire cyangwa se aho bagejeje nanjye nkomereze. Urumva 2013 hari umuhanzi witwa Bright Mugabe niwe nabanje kumva naranamufanaga amukunda kuko niwe nakundaga gukurikira cyane kuko niwe wabaga cyane muri gospel niwe nakundaga gukurikira cyane nyuma nza kumva haza kuza n'undi musore bita Bright Karyango bose bari ba Bright
noneho nibo naje nkurikira urebye baranakoraga cyane ariko nange nje ndavuga ati nange nkwe gutera nange ikirenge muri aba bagenzi banje nibwo 2013 nibwo haje kubaho Groove Award ya mbere itwarwa na Karyango Bright ariko ayitwara nange nari impari mukurikira ariko mfite umurava mfite ishyaka mu byukuri mfite dogo guhirimbana cyane vuga ati nange ubutaho 2014 iri stage ngomba kuyagararaho mfite icyo gikombe mu byukuri urumva niyo purpose nari mfite cyane kuko nabonaga abagenzi banjye bakora nange ndavuga none kugira ngo nange ninjiremo mbonye umunezero mbonye muri Groove Award nabwo ari tangiye ishushye ifite ibikabyo byinshi cyane ndavuga ati ubutaho nange ngomba guhagarara kuri stage nange manitse igikombe so nuko ninjiye ndatangiye hagi ubwo nibwo ya 2014 nibwo nahise ntwara igikombe cya hip hop ngo gusa muri industry wakubise mu mwaka naje mfite imbaraga cyane nifite umu producer wankoreraga bita Johnson urebye buri cyumweru twasohoraga indirimbo so urumva nzana imbaraga unagubiye ko muri gospel no gukora cyane muri make ubwo utangiye umuziki uyu munsi umaze kugeza indirimbo zinga ushyize hanze zawe ku giti cyawe zanjye ku giti cyanjye zigeze harimo n'amakorabo ariko ari zawe nka 37 zimaze kugera 37 indirimbo nawe ubwawe uvuga uti indirimbo yaranzamuye kabisa ndayishimira Imana ni iyihe muri hip hop so ndabeshye hari radio yitwaga Authentic Radio ni radio mu by'ukuri natangira ubuhamya usibye ko ngo sinkibumva cyane kubera ya ibintu byarahindutse radio Authentic niyo radio yamfashije mu buzima bwanjye bwa music navuga ko ari yanzamuye hari indirimbo yitwaga kutumvira navugaga uburyo iyo nayanze kumvira Imana ifurufuruza kumumira iyo ndirimbo mu by'ukuri nayo yanzamuye nayo yakunzwe cyane nayo yanamesheje igikombe cya 2014 muri Groove Award yego hanyuma ubwo indirimbo zirasohotse mdaramenyekanye uyu munsi ngira ngo wigeze no kurira indege ujya mu gihugu cya Kenya kubera Groove Award kugeza uyu munsi ubona umaze abenshi bakunda kuvuga ko umuntu amaze kubona ibihembo asubira inyuma ahita abura wowe imyaka nkinga yikurikiranye utwara Groove aba ati MD muri hip hop wanakabona MD iryo shyaka ryo gukomeza gukora wariterwaga n'iki ko na kare hatarimo uva mu ni competition ariko ukabona urakora cyane buri mwaka niyo bayihaye kubera urumva nyine bavuze ko ari gukora cyane iryo shyaka ryaterwaga n'iki MD so nakubeshye ikintu cyane courage ubundi nza mu muziki nje ntago ari nje wabyizanyemo ntago nabyizanyemo kuririmba ntago nabikundaga ariko nakundaga kubireba hano wabaye ibitaramo bisanzwe bya sekira nkajya kureba ibintu nk'ibyo ngibyo nkunda kureba abahanzi ukuntu baririmba nkumva ndabikunze ariko kwandika cyangwa kuririmba wapi sinabishoboraga ariko akabari kayirimbo nakundaga gusubiramo harakarimbo nakundaga gusubiramo ka sekira kitwaga ngo umwana nikundiye amora kakidumuni bari samputu simbizi nakunda gukaririmba muri primary ngasubiramo cyane no ku ishuri bajya mu marushanwa doko cyagiye ibizamini byo kuririmba ni nayo ndirimbo yameshaga amanota cyane nkunda kuririmba ariko kuririmba ntabwo byabaga bindimo none mpamvu njye nabikomejemo rero mvuga yuko kuririmba ntabwo ari njye wabyizamo ni Imana yabinzanyemo uburyo umupira wagiye n'amahirwe y'umupira nari mfite ku buryo no kugeza aya masaha numvaga ko byibuza ngomba kuba ndi mu mahanga kubera umupira nari mfite impano yo gukina umupira byataye rwose nkubeshye abari bakinnyi mwakinanye ubu ngubu gutababo bamaze no gufata ibo batsize reba nka Rutanga yari yakinaga muri pipi njye nkina muri minimu n'urugero rwenda rwumvikana gukiriho nari hejuru ye mu by'ukuri njye natangiye gukina umupira ndi umwana muto cyane yari impano yanjye natozwaga n'umugabo bitaga Kalisa yitabye Imana yatozaga General Rayon Sport hano kuri tapi navaga Masaka n'amaguru nkaza hano Remera n'amaguru wari titirere mwiza kabisa nari nshoboye noneho aranzamura njyana muri General Rayon Sport tugitukina are returu amafaranga ya General arahagarara yongeye kugaruka banjyana muri General ya Military mvamo njya muri General ya APR ngeze muri APR ubundi
nari mu bagarije babiri bagomba kuzamuka bundi junior bazamuraga abantu babiri umukinyi w'imbere n'umugarije bitwaye neza ubwo harundi mwizamu yari ngiyewe umwe w'imbere ubwo bari batarahitamo ariko ninjye wahabwaga amahirwe cyane kuzamuka muri mu kipe nkuru twari dufite abagarije batatu harimo bita Mangwende wundi nibyo zina twamwitaga n'undi bita Patrick barabana b'abasirikare bakomeye ba ministry ariko ngiye kubera ko navaga imasaka urumva nta zina rikomeye nakoresha gatara yanjye gusa ariko nta zina risunika urebye nacyo nazize muri football kuko nta muntu ayifite usunika nari mfite impano kuko narabikundaga bitewe n'ahantu navaga nagera rero mu mujyi nkavuga ati none kuva ngeze mu mujyi ngiye guhangana n'abantu mu mujyi kaza mfite imbaraga rwose mfite umurava ni nacyo cyameshaga amahirwe noneho bigeraho yuko bavuga ati tujye kuzamura umuntu nari mu bantu bahabwa amahirwe cyane ngomba kuzamura kuko nari ntangiye no kwicara muri abisi yabo iriya bisi ya pe nayicayemo njya kureba imyitozo banjyana kureba imyitozo kugira ngo umenyere bagenzi banjye so noneho dukina ale returu irahagarara kubera kubura amafaranga mikoro ferogafo kigiye yabaga harimo ibintu bya parapara nyinshi nuko muri make football yanjye ihagaze kuva muri junior ya pe twaratashye ndibuka natwaye n'igikombe cya copa coca-cola cya mbere cyabaye mu rwanda nkinira ikigo cya APAEL icyo twagitwaye mu rwego rw'igihugu batubeshya ko nituge tuzakinira muri under 17 tugeze mara muri stade tuje mu majonjora ba batista baradukase baravuga ngo abazungu iyo bagize imyaka 15-17 ngo abari abagabo ngo mbwe muracyari abana bashyiraho abantu bakuru tube turasigara muri make nuko football yanjye yaje kurangira noneho haza kuza ibintu by'amakademi umuziki rero nawinjiyemo ari kubera Imana sinavuga ko nawukoze kubera na Denbaga muri korali cyangwa se ngo papa wanjye aririmbaga bimwe bajya bavuga ngo Imana nayikuyaha sinakubeshya ngo nayikuyaha ngaha ni Imana yavuze ati football yivemo ujye mu muziki kandi none ntujye muri sekira kuko akenshi urebye n'ibirozi ibirozi bibaho hano haba muri football habamo ibirozi byinshi cyane rero nivuga ko Imana yampinduriye kuba najya mu muziki bintera ishyaka rero ryo gukora cyane kuko mbona n'amahirwe y'abantu bankorera umuziki nuko nagize imbaraga MD ubwo wavuti ishyaka ryavuye aho ngaho kuko nabonaga ibintu byose nyine umupira uburyo nawuvuyemo n'uburyo nawe mbishoboye byanyeretse ko ahantu Imana yampamagaye reka nshyiremo imbaraga kandi n'uyu munsi ngira ngo uracyakora indirimbo mperuka gukora nayikoze covid itaraba kwa mbere nibwo nashyize video hanze n'indirimbo ivuga ku buzima bw'abana mu mihanda yitwa mu rugo iri no kuri YouTube yitwa mu rugo n'indirimbo ivuga ku buzima bw'abana mu muhanda uburyo barambi mbese ubiyobyabwenge babamo ubusambanyi bwo ku muhanda gutwara inda zitateganyijwe kutiga mbese n'ubuzima bw'abana bo mu muhanda uburyo babayeho ariko nabo bakeneye kugaruka mu rugo soza mvuga kuntu bakeneye kugaruka mu rugo bagafashwa nk'abandi bantu ko n'abana nk'abandi nibwo mperuka gushyira indirimbo hanze nibwo hasazamo covid ariko nari ifite indi igomba gusohoka yitwa urugendo na n'ubu ndacyayifite ariko sindayishyira hanze ebyiriga tugaruke no mu buzima bw'umuziki wawe muri rusange muri gospel ugezemo ibintu ushobora kuba warahuye na wowe wenda warahuye na byo bigashaka guca intege ariko wowe ugakomeza ni ibihe urebye akenshi na n'ubu njyewe biracyanca intege burya media abanyamakuru cyane cyane njyewe nabonye uko naje nsangamo bright ba bright bombi ariko noneho nkanjye nka MD naje ndi wa gatatu ariko kugeza amasaha iyo ngiye kumva bavuga abarapiri bavuga bo ngabo n'ayo marushanwa twajyaga muri groove n'abana twaye igikombe stage yanjye yo gufata igikombe ugasanga bakoze video ugasanga njye singaragaramo so sinzi ikintu bamora niyo kugeza n'aya masaha abanyamakuru iyo bagiye kuvuga urutonde rw'abahanzi ba gospel ubona ngiye kubashyira ku ruhande ubona bazanye ba bright kandi mbona batakinakora cyane ugasanga ngiye barantsindamiriza hasi ubwo rero sinzi ikintu wenda bagenderaho ariko njye ntabwo binca intege ndakomeza ngakora cyane izina ryawe mu diri rikakomeza rikagaragara mu by'ukuri ndakora ntabwo binca intege muri make ni nk'aho itangazamakuru risa nk'aho rigerageza kuba ryaguca intege ariko ugakomeza ngakomeza rwose sinabeshya mvugishije ukuri itangazamakuru by'umwihariko rya gospel ntabwo ari bose hari abashyigikira mfite uburyo harimo abashyigikira ariko
iyo burya umuziki wo mu Rwanda narwo tukiye gufashanya ariko harimo abaguca intege harimo abagusubiza hasi kandi mu byukuri bitagakwiye icyo kintu se iyo ubonye usanga ari we gikorerwa wenyine cyangwa se hari abanzi bagenzi nabo bajya babona ibintu byabibona hari n'abandi babibona ariko njye ku giti cyanjye ndabibona kuko ninjye ubikorerwa abandi sinzi uko bigenda ariko ngiye ku giti cyanjye ndabibona ndabibona cyane pe mbake abo bandi bo iyo bakubwira nabo bagaruka muri media nyine n'ubundi ya gospel ko ifite uburyo cy'abantu cyane cyane usanga abenshi cyane cyane nk'abahanzi b'abaraperi baramamagara kandi se nk'ayi mudi nk'aho wadutanze kugera hariya bimeze bite ugasanga mbahaye nk'amanimero y'abanyamakuru bagomba kubafasha ariko ajye kumva ukuntu bagarutse bambwira ati byagenze gutya nkumva ko byanga bikuze nange ikibazo ntabwo ari cyo cyanjye njyenyine n'abandi niko kimeze ni ukuvuga ngo urashaka kugaruka kuvuga ko haba hariho se ko hari ikintu kijya kivugwa rimwe na rimwe ugasanga hari abanyamakuru ba gospel bashinjwa kwaka amafaranga kugira ngo promotinge ibyo tubizi cyane muri secira ariko hari abantu bagiye bagenda bivuga muri gospel ati impamvu yadatera imbere ni kubera ko nta kantu atanga ibyo nawe wemeranya nabyo se ko yaba nayo ari imwe mu mpamvu bataba gusapotinga indi so ntabwo nabihamye ijana ku ijana ariko birimo hari nabo nagiye kumva numva barabahagaritse hari umunyamakuru umwe kumva barahagaritse simuvuze izina ariko arazwi ubu ngubu yaraguhamagara agahita akavuga ati ndashaka ibihumbi ibi ngibi kugira ngo ngufashe ugasanga nta n'ahakorera ariko arakeneye amafaranga akakwibwirira kugira ngo yamuhereze ngo tuge ariko mu by'ukuri sinzi birahari cyane hanyuma MD tugaruka kuri ku bijyanye nawe uyu munsi byaguciye ntibyabaye nk'ibiguciye intege ariko MD akomeza kuba MD akomeza gukora music yiwe inzozi zawe ubungubu kuri muzika ziragana wamaze kuri indege wageze Kenya sinzi niba warakoze ariko ugira ngo wari ugiye nk'abantu batwaye award nagiye kumva numva barampamagara barambwira ati nk'umuntu hanze watwaye award tuguhaye amahirwe kugira ngo uzajye kureba hari hagiye kuba final ya groove iriya muri Kenya noneho hari n'abandi muhinduri muhanzi twajyanye witwa Dina n'abandi banyamakuru donc panelist ya groove twarajyanye biriya bintu mu by'ukuri nari byanteye kuraje kuko n'ubwa mbere nari nkandagiye mu ndege barambwiye ko nzajya muri Kenya bambwiye ko nzajya mu ndege ndavuga ati za nzozi z'Imana ukambwira ngo uzanyuruza indege ndavuga ati reyi n'intangiriro mu by'ukuri ni ibintu byashimishije kuko nibwo mbere nari nkandagiye mu ndege hari umuntu yari yaretswe se akabikubwira cyangwa Imana yari yarabikubwiye urabona abavugabutumwa hari igihe ujya kuririmba nk'ahantu umuntu akaguhanura akavuga ati wuzurira indege ariko ntanayurire njye cyangwa ubwo navuga ko bwa buhanuzi buri gutangira yaba ari indege ntabwo yaba ari imodoka bambwiye muri Kenya ntabwo ari kure cyane ariko nabonye yuko ari itangiriro kuko byaravuze yuko nzurira indege ariko yaba muri Kenya n'ahandi hose nzajyayo ari kubw'ivugabutumwa ntagiye mu bindi bivuga yuko n'ibindi mu by'ukuri ngira kwizera n'ibyo ngira byose mbikesha kwizera ndibuka igikombe cya 2014 nari ndi mu giterane turi gusenga noneho umushumba aravuga ati ariko ubwiza aravuga ati buri muntu ahari afate buri kimwe cyose azamura yishimire haleluya dutere haleluya noneho sinzi ukuntu azamuye intebe numva umwuka urambwira ati uko uzamuye intebe ni nako uzazamura igikombe mbwira mugenzi wanjye twe turi kumwe nati mfotora ngize kwizera yuko nzatwara iki gikombe kandi uzayibona ningitwara iyi foto uzaguhamirize yuko Imana yabimbwiye kandi kuko byarabaye ngenda gutanga ishimwe nshima Imana natangaga ubwo buhamya ndengera kwizera cyane byose bimbikesha kwizera none se ubu uko ubona hip hop mu Rwanda ubona ihagaze gute muri industry ya gospel muri industry ya gospel kuko ubu ngubu kugeza amasaha navuga yuko iri ku murongo w'injyana zizwi mu Rwanda kuko iyo hagiye kuba amarushanwa cyangwa se ibitaramo runaka byanga bikunze wenda nka bitanu ntiyashobora kuberamo umuraperi ujyamo tumaze kuba benshi atari njye ujyamo haba harimo abandi bagenzi banjye bayikora bivuga yuko ubungubu hip hop irazwi kandi ubungubu ubajije umuntu wese wo mu Rwanda yakubwira ko hari hip hop ya gospel kuko kategori ziba zirimo mu buryo butandukanye mu by'ukuri irahari bavuga ko muri gospel ngira ngo nibiri ku ruhande gato ariko nawe uba muri gospel bavuga ko muri gospel habaho ikintu kubwizanya ukuri
ikintu cyo kubwizanya kuri muri gospel gisa nka kidahari kintu wowe uracyemera cyo kuba hari bo abantu bamwe bumva ko ari bo bantu bari hejuru wowe uri munsi cyangwa se kutubaha ibitekerezo by'abandi bantu babakizamuka cyangwa se abakiri bato icyo kintu nawe uracyemera ko gihari ya na ntabeshe icyo kintu kirahari no gutinya kubwizanya kuri ya kirahari kirahari mu Rwanda ibintu byo gushigikirana ntago bibaho ntago bibaho ni bibaho ari ama group ugasanga ari group runaka nimo bafite agatsiko ugasanga nimba nkoze igitaramo harabundi bigomba gukoresha hari abandi ntari buvugishe ibyo bibaho muri gospel birahari ngiyeho uriyo ushaka gukira indwara urayirata mu byukuri sinzi abaraperi dukunda kutagira ibanga sinabeshya icyo kintu kirahari muri gospel yo mu Rwanda utuntu tudutsiko kumva ko ari umuntu ukomeye kumva ko utamusaba collab ngo mukorane wanayimusaba akagushiraho ibi akagushiraho donc ibi navuga ko ari akakubwira ibintu agomba kugenderaho cyane cyane nje harabona agenda isaba akambwira ati mbere yuko dukorana indirimbo ngo azabanza amenye ubuhamya bwanjye nimba azaza muri karitsiye akazenguruka akagenda abaza umuntu buri umwe wese ese ngiye kuki mbimubwiye ubuhamya bwanjye ndabuzi mu by'ukuri ibyo bintu ntabwo byabura arahari sinamuvuga ariko arahari ngenda nambwiye ati nifuza ko hari indirimbo nari mfite nshaka gukora numva yuko yari indirimbo yo gushima Imana none njye ndeba ku giti cyanjye ukuntu ngomba gushima Imana nawe mbona yuko hari ibintu agomba gushima Imana ndavuga ati byanda bikunze nimubwira ko dukorana indirimbo afite ishimwe muri we buri wese afite ishimwe byanga bikunze arabyumva ndabimusaba ni mugenzi wanjye tubana no muri groupe ye yitwa World Gospel ariko ikintu cyantangaje arambwiye ati ATMD nzabanza amenye ubuhamya bwawe yibaza se ubwo buhamya bwanjye ashaka kuzamenya azaza muri karitsiye amaze buri muntu wese azaza kuri cyaci so sinzi ubwo buhamya ashaka kumenya none njye kuki njye ntagomba kubanza ngo umenye ubuhamya bwe ariko kuki namwizeye ariko ubuhamya ashaka kumenya rero simbuzi ariko mu by'ukuri bigaragara yuko harimo abantu bumva yuko bakomeye bisaba kubanza kwandika iletire kugira ngo musabe gukorana indirimbo muri make iki kintu kirahari hakaba nabo ubwira bikaba byoroshye mugakorana indirimbo